Ubutumwa muri rusange nashishikariza Abanyarwanda no gushyira hamwe bakubaka igihugu cyacu, kuko gushaka icyasenya igihugu gisubiza Abanyarwanda inyuma ntabwo yaba ari intambwe twaba tujya imbere. Murabona igihugu cyacu tugomba kucyubaka kugira ngo bibere intangarugero amahanga, bazi ibyabaye nabo barabyumvishe, natwe bidutera ikintu muri twe cyo kumva tugize ibara ribi ku mahanga. Nkabashishikariza Abanyarwanda rwose ku icyo kintu bakagombye gutera intambwe igana imbere, tugaruka ku mateka yabaye, twubaka igihugu cyacu kugira ngo gitere intambwe, ndetse tuveho ikintu cy'igisuzuguriro ku mahanga, tube intangarugero natwe. Abakorewe icyaha barahari, barakomeretse, barahungabanye, kandi nkongera gushima cyane ubuyobozi bwacu bwakomeje kugenda busesera mu Banyarwanda bushaka kubabanisha kugira ngo biyunge. Hanyuma nkongera kugaruka cyane cyane ku bakoze icyaha, nabo bemeye kwitanga mu ngufu z'umutima wabo bashaka kugira ngo twubake igihugu, bemera icyabaye ko kitazagaruka. Nkabashishikariza Abanyarwanda kugira ngo bajye baza barebe isura y'ibyabaye, babibone kugira ngo bitazagaruka rwose. Nkaba numva mfite icyizere gihamye kandi gikomeye ko icyizere cy'uko tuzabana tukabaho nka mbere mu muco nyarwanda bizagira icyo dusigira mu Banyarwanda natwe twiyubaka.